kuruhande rwanje mbara ko mfite amahirwe ijana ku ijana yo kuba natsindira uyu mwanya bitewe na programs cyangwa se gahunda nifuza kugeza ku rubyiruko. Amahirwe ya mbere navuga ko tuzaba tubonye nk'urubyiruko rw'u Rwanda nuko tuzaba tugize ijwi, tuzaba tugeze kuri table dusangiriraho ibitekerezo, twigiraho hamwe, dusharing ideas cyangwa se tukexchanginga best practices. Ikibazo cy'urubyiruko cyaba ikibazo gisangiwe, kitaba ari ikibazo cy'ubuyobozi bwonyine bwicara bugatekerereza urubyiruko rutabanje kububaza se cyangwa kugira ngo bamenye nyirizina ikibazo bafite n'aho gituruka. Nk'umunyarwanda wavukiye mu Rwanda, nakuriye mu Rwanda, igihugu cyanjye ndakiza, amateka yanjye ndayazi, amateka y'igihugu cyanjye ndayazi, ni ukuvuga ngo icyo nzakora cy'umwihariko ni ukuba nabasha kubereka inzira nyayo, ni ukuba nabasha kubahereza cyangwa se kubereka amateka nyashya cyangwa se kubaha amakuru nyakuri abafasha kuba bava muri iyo nzira baba barimo cyangwa se muri uko gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ikintu nyamukuru cyatumye numva ko nahatanira uriya mwanya wo guhagararira ibihugu bya Afurika n'Uburayi nshingiye kuri experience mfite muri gahunda zitandukanye zo guteza imbere urubyiruko, kuvugana urubyiruko, gufasha urubyiruko. Nabonye ko mu by'ukuri kuba naba umwe mu bagize inteko cyangwa se inama y'urubyiruko mu bihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza ari ikintu cy'ishema kuri njyewe ndetse n'igihugu cyanjye muri rusange. Numva ko ubushobozi buhari, dufite experience mu gihugu, dufite ibyo twagiye dukora mu buryo butandukanye. Numva ko ibyo byiza dushobora kuba twarabashije kugeraho nk'Abanyarwanda, numva ko strategies dukoresha kugira ngo tubashe kubona iterambere ry'urubyiruko, kugira ngo tubashe kwingejinga muri advocacy, kugira ngo tubashe kwingejinga muri policy influence, numva ko byiza natwe nk'Abanyarwanda twagira uruhare mu kugira icyo twamarira urubyiruko mu bindi bihugu bitari byo mu Rwanda gusa. Ku ruhande rwanjye mbara ko mfite amahirwe ijana ku ijana yo kuba natsindira uyu mwanya bitewe na programs cyangwa se gahunda nifuza kugeza ku rubyiruko. Arizo kuba twaharanira uburenganzira bwa muntu cyangwa se kuba twaharanira uburinganire, iterambere ry'urubyiruko, kuba twarwanya ubushomeri mu rubyiruko, aribyo usanga ahanini byugarije urubyiruko muri rusange, by'umwihariko mu bihugu bya Afurika, kuko harimo ibihugu bya Afurika 19 hakazamo n'ibihugu bitatu by'u Burayi. Urumva ibihugu 22 mu bihugu 54 biri muri iri huriro, ni ukuvuga ngo dufite umubare munini, kuko hari ikigereranyo gihari kivuga ko urubyiruko ruri muri Commonwealth rugera kuri miliyari imwe n'ibihumbi na miliyoni 400 z'urubyiruko. So ni ukuvuga ngo ntekereza ko ngereranyije n'uko muri izo miliyari imwe na miliyoni 400 z'urubyiruko ruri muri Commonwealth muri Afurika ndetse n'Uburayi niho usanga higanjemo umubare munini. Ni nayo mpamvu uri kubona abahatanira kuri uwo mwanya ari benshi, ntabwo ari umwanya woroshye, ni umwanya ukomeye. Ni nayo mpamvu ubona ko harimo n'abifuza kuba bagira icyo bakora kugira ngo tubashe kubona rya terambere ry'urubyiruko, kugira ngo tubashe kuzamura rya jwi ry'urubyiruko ku ruhando mpuzamahanga, kugira ngo natwe tubashe kumvwa, tubashe kugira uruhare mu iterambere ibihugu byacu bitwifuzamo. So iyo coordination rero y'ibyo bihugu, iyo coordination y'urwo rubyiruko niyo nifuza gukoreramo no kuba nateza imbere mfatanyije n'ibindi bihugu bitandukanye turi kugenda dukorana kugeza kuri uyu munsi. Ubushomeri ni kimwe muri urwo rubyiruko rugera kuri miliyari 1,400,000 na miliyoni 400,000, ariko hari n'ikindi usanga hari n'urubyiruko rufite n'imirimo, rufite n'imirimo ariko karusanga ruri rubarirwa mu bakene. Abo ngabo nabo kugira ngo batandukanye n'abandi bafite ubushomeri biba bigoranye, kubera ko still bose arakora kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu, ariko ukayikomeza kumusanga arabarirwa mu bakene kandi yitwa ko akora. So njye rero muri gahunda zanjye ndifuza kubijyanirana hamwe
kugira ngo tube twakora ubukangurambaga turebe ko hazaho programs zitandukanye zifasha urubyiruko kwiteza imbere duhashya ubukene ariko nanone niyo mirimo yaboneka iyo mirimo niyo yaboneka ariko ikaboneka mu by'ukuri ubona ko atari imirimo ituma urubyiruko rubaho gusa ahubwo rubeho runabasha no kwiteza imbere niyo ango nifuza kubijyaniranamo kugira ngo tutafata kimwe ikindi tukagisiga kuko ikibazo cy'ubushomeri ntabwo ari ikibazo wahita ukemura aka kanya kandi muri position yanjye cyangwa se na Commonwealth Youth Council ntabwo tugiye gufata ngo tuhite tuvuga ngo tugiye gutanga imirimo wenda kuba ku rubyiruko wenda miliyoni 10-20 ariko ntekereza ko ku bufatanye n'ibihugu ku bufatanye na Commonwealth ahubwo twakwinfluensinga twagerageza gukora advocacy kugira ngo urwo rubyiruko imishinga itandukanye yibande no ku rubyiruko kugira ngo narwo rubashe kubona iyo mirimo ariko ibe n'imirimo itari yo kugira ngo babeho gusa ahubwo babashe no kwiteza imbere bateze imbere imiryango yabo binarenge no kuri icyo ngicyo babashe no kugira saving kugira ngo ejo n'ejo bundi batangire kugira nabo imirimo cyangwa se kwihangira imirimo so ndifuza kubijyanirana muri ubwo buryo kugira ngo urubyiruko rubashe kwihangira imirimo kugira ngo urubyiruko rubashe kubona imirimo kugira ngo urubyiruko n'imirimo rufite rubashe kuyibyazamo umusaruro mu rwego wenda rwo kubongerera amafaranga cyangwa se mu rwego rwo kubafasha kuba batangira business zabo tukaba twakora advocacy bakaba banabonana interest rate iri ku rwego ruri hasi ugereranyije n'abandi baturage muri rusange harimo gahunda nyinshi zitandukanye nifuza kubijyanira na muhamwe so ntekereza ko dufatanyije twese haba abanyarwanda haba ibihugu byo muri Afurika haba ndetse n'ibihugu bya Commonwealth muri rusange icyo gihe iki kibazo tuzagerageza kugenda tugihashya gake gakeya gusa si ikibazo kigiye guhita gikemuka umunsi ukurikira ubushomeri buri ku isi yose ntabwo ari mu Rwanda gusa amahirwe ya mbere navuga ko tuzaba tubonye nk'urubyiruko rw'u Rwanda nuko tuzaba tugize ijwi tuzaba tugeze kuri table dusangiriraho ibitekerezo twigiraho hamwe dusharinga ideas cyangwa se tukexchanginga best practices so ikindi cya kabiri mvuga ni uko nzakora ibishoboka mu rwego rwo kugira ngo turebe uburyo twabasha kureshya ibigo mpuzamahanga turebe uko twabasha kureshya abacuruzi cyangwa se n'ibigo bikomeye bishobora kuba byaza no gushora imari mu Rwanda kuko sinshidikanya ko uko turushaho kugira abashoramari baza gushora imari yabo mu Rwanda ariko turushaho kugenda tugabanya umubare w'abashomeri mu Rwanda bitabaye mu bucuruzi busanzwe nzareba uburyo nkorana n'ibigo bitegamiye kuri leta civil society organizations kugira ngo zibashe no kuba zaza zigafandinga organizations z'urubyiruko ruri mu Rwanda kugira ngo project zitandukanye babashe kuba bazikora biteze imbere ubwabo ndetse barabashe no kugira icyo batanga cyangwa se icyo bakorera society cyangwa se community nyarwanda muri rusange so nitugira n'amahirwe tukabona n'indi mishinga itandukanye iri ku rwego rwa Commonwealth cyangwa se Commonwealth Youth Council ndizera nashidikanya ko aba beneficiaries cyangwa se abazabigiramo inyungu ba mbere ni urubyiruko rw'u Rwanda n'umuryango ujya gutera uburezi arabwibanza urumva rero nzakora ibishoboka ntabwo nzaba mvuga nk'aho ari njye uvuga ahubwo nzaba mvuga bwa mbere na mbere mvugira urubyiruko mpagarariye rwo mu Rwanda ndetse n'urubyiruko mpagarariye muri region ni byinshi umuntu yakora mu rwego rwo kugira ngo turusheho guhangana n'iki kibazo cy'ihindagurika ry'ikirere niba unarebye neza usanga urubyiruko ari natwe tugiramo uruhare cyane uruhare runini mu kwangiza ikirere dukoresha ibikoresho bihumanya ikirere ndetse cyangwa se tutatema amashyamba mu buryo budasobanutse ntabwo tubasha gusigasira ibidukikije kugira ngo tubashe kureba ko twabigenza neza mu rwego rwo kurushaho kubirinda natwe biturinda kuko nitwe bifitiye inyungu muri rusange gusa
ni byinshi umuntu yakora ariko ngiye icyo nzibandaho ni ugushyigikira imishinga y'urubyiruko ni ukuvuganira imishinga y'urubyiruko igendanye no kuba bakora ubucuruzi bujyanye cyangwa se business zijyanye no kuba barinda ikirere cyangwa se kuba barinda environment ibidukikije hari ukuba bafata imyanda yandi bakaba bayibyaza umusaruro twajya tubibona mu Rwanda ndetse byagiye bikorwa n'ahandi hantu bihatandukanye muri Afurika ni ukurushaho kubashishikariza kuko uyu usanze umubare w'ababijyamo ni bakeya kuba twabona amakoperative atandukanye akora amaterasi aho ababize ubuhinzi bakaba bafashanya kugira ngo tube twabona amaterasi y'indinganire adufasha kurwanya isuri kuba twahinga amashyamba kuba ubwo bucuruzi kugira ngo bijyanirane mu kuba urubyiruko rwagira uruhare rukomeye mu kuba rwarinda ikirere se cyangwa kuba rwarinda ibidukikije ariko nanone runabibyazamo inyungu kugira ngo tubashe gukomeza kuzamuka mu iterambere njyewe nk'umunyarwanda wavukiye mu Rwanda nakuriye mu Rwanda igihugu cyanjye ndakiza amateka yanjye ndayazi mateka y'igihugu cyanjye ndayazi ni ukuvuga ngo icyo nzakora cy'umwihariko ni ukuba nabasha kubereka inzira nyayo ni ukuba nabasha kubahereza cyangwa se kubereka amateka nyayo cyangwa se kubaha amakuru nyakuri abafasha kuba bava muri iyo nzira baba barimo cyangwa se muri uko gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda kuko harimo n'igihugu ubungubu dufitanye imikoranire myiza muri ibihe by'amatora igihugu cya Bangladesh nacyo cyahuye n'icyo kibazo na genocide mu bihe byahise hari ibihugu ubona mugiye musangiye amateka se cyangwa hari byinshi muhuriraho usanga na network yanyu cyangwa se usanga na strategies zo kwikura muri ibyo bikomere cyangwa se mu kwikura muri ako kaga kugira ngo tube tugeze aho tugeze ubu ngubu ya Bangladesh bigeze aho igeze ubu ngubu uba usanga mu by'ukuri strategies ziba zenda gusa duhura n'izo fights zitandukanye ikintu ntekereza ko nzashyiramo imbaraga ni ukuba muri izo nama zitandukanye tuhuriramo muri izo conferences zitandukanye muri izo event mu ma projects atandukanye mu bikorwa bitandukanye no ku making sure yuko byibuze babona u Rwanda nyarwo bumva basobanukirwa u Rwanda nyarwo kuruta u Rwanda bo batekereza ko rushobora kuba ruri uko bo barutekereza burya iyo ugerageza gusobanura wigisha uburimo no gukora prevention kugira ngo n'ibindi bihugu urupfuko twarabibonye n'urubyiruko rwijanditse muri ibyo bikorwa bibi mu gihe cya genocide hari n'igihe ushobora kumva hari n'urundi rubyiruko hirya no hino mu bihugu by'abaturanyi se cyangwa se mu bihugu bindi bya Afurika basanga nabo barashaka kwijandika mu bikorwa nk'ibyo ni ukubereka ingaruka bifite no kubereka n'uburyo ubwiza bwo kuba bakora bushingiye mu kumvikana ndetse bushingiye no mu gusengera mu buzima mu by'ukuri ndongera ngaruke mu bukangurambaga kuko ingengabitekerezo ya Jenoside yarigishijwe haba ubukangurambaga habaye kwigisha nanjye ntekereza nashidikanya si no gutekereza gusa ahubwo nzanabishyira mu bikorwa mu kurushaho kwigisha inzira nyayo kwigisha ukuri guhari nyako kugira ngo tubashe guhashya ibyo byago ntabwo ari ikintu nanone wavuga ngo ugiye kwitukuraho mu gitondo kuko ibi niyo byafashe igihe byigishwa bitwara n'igihe nanone byigishwa kugira ngo abantu barusheho kugenda bahinduka bagira imyumvire nyayo amahirwe ahari ni uko mfite experience yo mu Rwanda hari aho twavuye hari aho twageze ntekereza ko practice dufite mu Rwanda nzarushaho kuyishishikariza n'ibindi bihugu by'umwihariko urubyiruko kugira ngo narwo kuko nibo bahari uyu munsi ariko ni nabo ibihugu byiteze hejo niduhera aka kanya twumva iryo hame ry'uburinganire mu rubyiruko no mu bana batoya ni inzira nashidikanya ko mu myaka iri kuza 10-20
tuzaba turi ku rwego rwiza. Nawe nk'urubyiruko iyo ubona urubyiruko muri mu myaka imwe, mufite imbaraga zingana, mwarize, muratekereza, mwagize amahirwe yo kuba mufite n'imiryango, ukabona ufashe umwanzuro igihe mu bwato utazi iyo uri bukugeze, wagira n'amahirwe make ukarohama, ugasanga nanone biteje ikibazo igihugu. Njye mbibona mu buryo bubiri. Mbere na mbere mbibona kuri urwo rubyiruko, kuko ntekereza ko urubyiruko dufite imbaraga, dufite n'ububasha bwo kuba twatwara ikinyabiziga tukakigeza aho gikwiye kuba kigeze. Dufite imbaraga, dufite ububasha bwo kuba twafasha ubuyobozi bwacu, twabusabati cyangwa se tukaba n'abakora amakosa tukababwira ati mu by'ukuri ibi ngibi ntabwo ari byo, mudufashe bigende gutya. Hari igihe rero twiyambura ububasha, hari igihe twiyambura ubushobozi, kandi usanga hari amategeko abitwemerera mu gihugu, hari polisi zihari zituhereza n'iyo space yo kuba twagira n'umwanya w'urubyiruko. Nko mu Rwanda dufite National Council, dufite Minisiteri y'urubyiruko, tukagira n'abadepite babiri baduhagarariye mu nteko nshingamategeko w'urubyiruko. Urumva ni platform zihagije zo kuba nk'urubyiruko twakora ibyo bwabaga, twakora ibishoboka, twagira ibitekerezo bihurije hamwe, twaganira tugahuriza hamwe ibitekerezo ku bibazo bitandukanye duhura nabyo umunsi ku wundi, kugira ngo tube twabigeze imbere y'abayobozi bacu bakagira icyo babikora. Iyo tutabashije kubikora, abayobozi nabo baba bafite izindi priorities, bitaho, baba bafite ibindi bibazo byugarije igihugu barushaho guha umwanya cyane se cyangwa kwitaho umunsi ku wundi. Iyo tutabashije kugira ngo turusheho gukomanga, dukomange umunsi badukingurire cyangwa se ntibadukingurire ariko twongere dukomange, twandike, tuganire, tukoreshe channels zishoboka kugira ngo turusheho kumvikanisha ijwi ryacu, icyo gihe nanone ntitutagiramo uruhare mu byiza twifuza kubona. Kuko ntabwo wakwifuza kubona ibyiza utabasha kwihereza cyangwa se utabasha kugira uruhare kugira ngo ubone. Rero niba tutafata iyo ntambwe ya mbere kugira ngo tubashe kugendamo, tugendane nabo n'abayobozi bacu babyanga babyemeye ko tugendane nabo, tubaherekeze, tuhurire muri gahunda zitandukanye z'urubyiruko, icyo gihe natwe tuba twizeye. No mu migabo n'imigambi yanjye ni uko nyifuza ko ikibazo cy'urubyiruko cyaba ikibazo gisangiwe, kitaba ari ikibazo cy'ubuyobozi bwonyine bwicara bugatekerereza urubyiruko rutabanje kububaza se cyangwa kugira ngo bamenye nyirizina ikibazo bafite n'aho gituruka, bakicara bagatekerereza urubyiruko, bakandika imishinga bakayishyira aho ngaho, yaza mu rubyiruko, urubyiruko rugasanga ntabwo bihura neza neza n'ikibazo bafite, ahubwo kiba ikibazo dombe haba urubyiruko ndetse n'ubuyobozi begerane, tujye ku meza amwe, dusangire, twungurane ibitekerezo. Ndizera ntashidikanya ko tuzabona hamwe umuti urambye w'ibibazo bitandukanye biri mu rubyiruko. Mbere na mbere umusanzu mbona ko w'ibanze batanze ni uko bahaye umwanya urubyiruko kuba bagira council muri Commonwealth, kandi kaza ari one of the priority cyangwa se mu bintu by'ibanze Commonwealth yitaho. So ntekereza ko muri iyo platform ari naho nk'abazagira amahirwe n'indamuka ngize amahirwe yo kuba natsindira umwanya, zafatanya na bagenzi banjye kugira ngo iyi platform dufite tuyibyaze umusaruro turesipondinga kuri rwa rubyiruko. Kuko nta kindi gituma bahunga, abenshi bahunga intambara, abenshi bahunga inzara. Rero tubasanga aho bari, tubashe gukorana nabo, tuzane abashoramari bashora imari muri ibyo bihugu, tuzane imishinga itandukanye igamije guteza imbere ibyo bihugu, dukangurire leta z'ibyo bihugu kuba zabasha kumva no gushyigikira
abashoje cyangwa se imishinga y'urubyiruko, bashyireho ibigega bitandukanye bifasha urubyiruko, bashyireho centers zitandukanye zigamije kongera ubumenyi cyangwa se kongerera ubumenyi urubyiruko kugira ngo rube rwabasha gukora iyo mishinga yarwo neza, batanga akazi, bareme ibikorwa bitanga akazi ku rubyiruko. Icyo gihe ntekereza ko iyo platform nikora neza Commonwealth nayo izatwumva, nimara kutwumva tuzakorana n'ibyo bihugu, dukorana n'ibyo bihugu tuzaba tugenda dushaka gake gake umuti urambye w'ikibazo muri rusange. Mu migabo n'imigambi yanjye mfite ni uko mu by'ukuri twateza imbere uburezi, uburezi bufite ireme, uburezi hari education tuzi haba mu Rwanda cyangwa se no mu bihugu by'amahanga, usanga ari education iri more theoretical kuruta kuba more practical. Mu by'ukuri quality education igendana no kuba umuntu afite theory akaba afite na practice at the same time, ariko kugira ngo tube twabasha no kugera kuri bya bindi bikomeye cyane, tube twabasha kuba dufite abajeni ushobora kuba yakwicara ari umuntu umwe akatekereza formula yakora antidote virus dufite, nuko mu by'ukuri aba yarakoze practice zihagije akaba afite theory akaba afite na practice. Icyo gihe nabyo usanga bigendana n'ubukungu bw'igihugu kugira ngo igihugu kibe cyabasha gushora imari mu bikorwa bitandukanye bizamura ireme ry'uburezi. Nituba dufite ireme ry'uburezi tuzagira abahanga babasha kubyaza umusaruro ya mitungo kamere dufite, aho kugira ngo tujye tuyifata tuyohereza imahanga bayitunganye kugira ngo nabo bayizane iwacu twongere tuyigure, ahubwo natwe ubwacu twazayikora, twazajya tugira n'ubwo buhanga, twazajya tuyigiraho tukareba uburyo babikora tukabimenya natwe tukaba twabikora kugira ngo turusheho kubyaza umusaruro umutungo kamere dufite, aho kugira ngo tuwufate tuwohereze bawutunganye bawugarure tuwugure ku giciro natwe ubwacu tutabasha kwafodinga se cyangwa tutabasha kwishyura. Ibyo byose ugasanga nabyo biragaruka kuri cya kibazo cy'ireme ry'uburezi, ari nabyo biri muri agenda yanjye nifuza kuza pushinga kugira ngo tube tugira rya reme ry'uburezi rishingiye ku bikorwa ngiro cyangwa se ku mikorere kuruta uko byaba birimo theoretical. Mu marushanwa iteka hazi resulta ziba ari ebyiri, hari ugutsinda hari no gutsindwa. Ariko njyewe ku giti cyanjye ikintu cyo gutsindwa ntabwo kiriho, mfite icyizere ko ngomba gutsinda. Mfite icyizere ko ngomba gutsinda byibuze no kuba bararebye kandidatire yanjye, bakareba imigabo n'imigambi, bakareba profile y'ibyo nagiye nkora mu gihe cyashize n'ibyo nkiri gukora n'ubu ngubu, bakaba babasha kumpitamo bakavuga ati mu by'ukuri uyu nguyu abereye kuba umukandida kuri uyu mwanya, bakahitamo abandi batandatu bagenzi banjye bakavuga ati aha ngaha abereye kuba abakandida kuri uyu mwanya. Nabyo ni ishema kuri njyewe, ni ishema ku gihugu cyanjye kunshyigikira, gushyigikira kandidatire yanjye ni mu buryo butandukanye. Aya matora turi kuyakora kuri social media, hari videos zanjye ebyiri ziri kuri YouTube searching Mutsinzi Musa ubita umbonaho ukabona izo videos. Videos imwe ni introduction mba mvuga muri muncamake uwo ndi we ndetse n'icyo ngamije gukora, hakaba n'indi video ya manifesto hari ivuga imigabo n'imigambi yanjye. So kunshyigikira kuri izo video rero ni ukuma likes, ukuma comments kuri izo video no gusubscribinga ku buryo na delegates bazatora nafungura video yanjye mu by'ukuri azabona ko abantu bashyigikiye cyangwa se bashyigikiye kandidatire yanjye bishimiye cyangwa se babona ko hari ibyiza nenda gukorera urubyiruko muri rusange. Aho ni hamwe, ahandi ni kuri Facebook, Twitter, Instagram, naho usanga amazina yanjye ari Mutsinzi Musa. Hari amafoto ndimo ndakoresha ya posters cyangwa se flyers,
agaragaza mu ncamake gahunda zanjye cyangwa se program mfite na achievements nifuza kugeraho urayipostinga ku rubuga rwawe kuri Twitter, Facebook cyangwa se Instagram ugakoresha hashtag ukandika ko ushyigikiye kandidatire yanjye ko ubona ko ari n'icyizere mufitiye mu kuba nafata iyi position ugakoresha hashtag Commonwealth Youth hashtag CYF cyangwa se mu magambo maremare Commonwealth Youth Forum ariko iyo hashtag yo ni hashtag CYF tugakoresha hashtag CHOGAM 2021 tugashyiraho na at Commonwealth Sec cyangwa se Commonwealth Secretariat nanone ukahita utaginga n'izina ryanjye Mutsinzi Musa cyangwa se Musa Mutsinzi aho ngaho rwose urimo kunshyigikira n'abandi bahita babibona no kuri izo n'abari gukurikirana izo hashtags bahita babibona ku buryo babona ko mu by'ukuri ashyigikiwe imigabo n'imigambi yanjye isobanutse kandi yumvikana kandi koko irasobanutse kandi irumvikana so ndizera nashidikanya ko nidufatanya nidushyigikirana nk'abanyarwanda iri si ishema ryanjye ku giti cyane gusa ahubwo ni ishema ryacu nk'abanyarwanda muri rusange n'ishema ku gihugu cyacu.